Amahoro bene Imana, amahoro bene Rubangukana bigwi, abo dusangiye isano kandi abo dusangiye amaraso adasaza. Nahageze ngeze kwa Emmy Habinshuti, ndaje ngo dutarame gakondo k'Abanyarwanda. Ariko de mujya mumukorera subscribe, mujya mumuhereza ibitekerezo ngo mubwire muti turifuza ko udutaramira gutya, biba bimeze biti. Nahageze rero ngiye kubabwira amazina y'inka. Niwishima ugende muri comment utubwire ngo nabyumvise gutya, ukore kuri like, ukore kuri subscribe, abandi muze mumpopera gutya cyane. Ndabaramukije rero. Muyehe zirahana we dukumbura w'inka zaraye, zirahabira n'inyana zazo, nahore hurara nahore wararaye nanone ngo inka yacu n'umukara, runyagira nduru n'umukara, nyamibwa mu bakobwa izirusha inku, iyo ururamba ruteye yonse ebyiri, nahore urara nahore wararaye nanone ngo ndivugira mariza marembo magari nka za Gacinya, nahore hurara yehe hurara yehe hurara ye ye mami nka we ngabo we ngabo yica abagome ikaramya abagabo ikaremera n'abari ku ruhimbi ishi ngo baraye bambarira bambeshya ngo ishyamba rya Nyungwe ni rirerire, narariragiye nararigenze mbona rigera ishongore mu mabondo. Ngo baraye bambarira bambeshya ngo ishyamba rya Nyungwe ni rirerire, narariragiye nararigenze narariragiye nararigenze mbona rigera ishongore mu mabondo. Ubaraye bambarira bambeshya ngo ururamba rw'inka ruzaza rumara abashumba ku mariba ishi. Narababwiye naye nzarwahurira kure, nzarutegera kure, nzarutega ruhago rw'inkima ndende, inka y'umugongo muremure ukazazirasanira ishi. Naye wihanze kwambukira mu kisanga ngo ingoni itayikora amabere ikaramuka yabaye injunga, nanjye nturaho joro rya birori ishi. Ye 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 ko nibwo mbona imara agahinda imanutse Nyakayaga ivuye kurisha inyovu, mama igiye gushoka mu rugina eshi. Iyo ni nka Kagerema mama inka we ngo baraye bambarira bambeshya ngo mu bufundu bagira inyovu, ndarahashokeye kandi mama ndazikunda zaho zirezeherwa ishi. Ngo mbekana kari kurengarenga ku ijuru rya Kamonyi, ngura ndinde mama dushora n'inka, ngo kuko batazigira naje kumenya ko bashora amagambo, nanjye ndizihirwa ahubwo ayo ni amahamba. Nkundira mbahamagarira inka rero mwizihirwe, muracyahari? Mbe Rugina rugema intambara amacumu intwari zigeze mu gico rwa manywa ya Rucuza, mbe mpanzi baririmba mu mihigo, mbe nka ya rutica umugambi, mbe mfizi ya Mugumya ubwo igerurwa n'umwaga umwimirizi yigaruye rushya ariyegamira, usanga yagarambye irakariye ingerero, nturushye kuyiganira, arimarije n'umugabo azindutse ku mugorore, urwo rugendo aramukanyaruza kumugumira asanga izi nyamugari zimaze kugaba amaboko, ziri hejuru ya Ruzizi zirukarira nyamayira amabuga yazimajyaragwa mu zoge hagati n'inka za Rwanga guhunga zaraye mu mihigo, ruza guhumeka iremera muhagarike tabahora muri mwe ko mukunda kujya impaka muragiye impera mihigo, none mugira mihari na mihana nyamihana muheruka inyambo z'urweza amahembe, ngo burya kwa Rubera n'indatwara indiza mu mfundu kuzigeza mu ruhando, uwo muhungu wa Sengimana nyirahira rubanda ntirubimburira ngabo rwa Rwatamuga, niwe ngongo y'ishema unyigirira uko ushaka nta mashashi ya mawe. Umvase iyo ni inka. Umwami wacu ageze mu mfundi impundu zongera kuhavugira aramagira impinganya akayaga zivuga.